Ngwiki? Ariko mwana wa koko. Si umusazi shenge. Koko ni papa wawe. Papa wanjye se mu biki ndamuzi? Uranyihakanye koko. Sinakubwiye ko nabyigira Uri shenge. umwana wanjye. Ndagukunda nkabasha. Sha nyina ndagukunda turategura cyane. Za nkoko zawe se zimeze zite? Wowe by'inkoko ubona bivuyemo. Waraparitse neza neza. Njye ndi gutwara icyuma. Tensi ya munani niyo ndi kugenderamo. Nayo bawe se? Urabona ntabaye umusitari. Ndabona wararyoshye Guma shahu. mu ngurube zawe. Ndabona n'amataratoro waraseretsemo. Bazita rayibandisha. Niko bazita mbese. Gutya mba negetseho. Eh. Wabibonye ariko. Ngo usigaye umumotari. Wagenda ubu uri kuri bajaji. Urumva narasigaye inyuma se? Gutya ku gatsina banyishyize. Wowe wasigaye inyuma mw'iri Ubwo kote njye ryawe. nsigaye muri bya bintu by'inkoko no kwiba Inkoko. zintera. Amatotoro. Uzi ngo ndabikandagiye. Nicuza icyatumye mbyoroha. Ndagakubita. Wenda nubwo bitanga amafaranga ariko biragoye. Gira ugana ishuri, gira ugana ishuri, ese kutize shahu Wiga byagiye. ikigoroba se shahu. Hano ubu rwose tutanakora no mu cyaro, ngiye kuno baje batwereka gukora mu cyaro, ni ukuri byanguye nabi. You be mumu. You think say they wise. Yababa we, yaba data we. Umwana wanjye Adelina we, uraho uraho. Kwakira Yesu. Saba nawe nyine ugiye kunyereka ababyeyi bawe nabo tukamenyana. Shungiye nta babyeyi ngira. Bagiye he? Ababyeyi banjye bapfuye kera. Ndi uruhinja ndega no kwa nyirakuru no kwa kaka. Nyine nkuze nza kwiga i Kigali. Kaka nawe aza gupfa, nyine urumva nta babyeyi ngira. Shabasi sori nyine ni ukwihangana nyine bibaho. Iki ni igiki kandi bakabyara? Ngwiki? Ariko mwana wa koko. Uyu si umusazi shenge. Mwana wa You be mumu. papa wawe. Papa wanjye se mu biki ndamuzi? Mwana uranyihakanye koko. Sinakubwiye ko nabyigira Uri shenge. umwana wanjye. Umusaza ntabwo nduzira wambaye kwakina wikora. Mwana sito. Njyewe urabona ko ntawe wagisaza we. Mwana yanjye. Uravugisha. Ariko uri kwita kuri uno musaza ubona adafite n'ibisazi. Nakaba nkuru. Uyu ni umwana wanjye. Kwakina sheri twigendere rwose wibyita. What? Kamara Adelina we. Ako mko waje ukansuhuza. Ako muhobera wansuhuza se gute? Ako mko kumuhobera unyiguza. Baduhaye amazi. Asa Adelina koko ni gutyo usigaye ukora? Meze neza. Umuhobera unyikuraho. Oya nta kibazo mwaduhaye amazi. Adelina ni wuno mukobwa. Ndabona amazi hano kuyanywa bitoroshye, twigendere tujye gushaka ahandi twaba. Adeli ujye utasezeyeho. Aha. Abakobwa baba. Genda. Ikigoryi, injiji, imbasiri, ukuntu nayitaye byanamvunye. Ese we ntuzi umubona aruhiye iki? Aruhiye iki koko? Sha urakagwa ku gasura keshinga kumasoma urakagwa ku rutare. Tu icucu narakibyaye none kiranyihakanye. Sha reka ngende, reka ngende, icyo nzi cyo tuzahurirayo. Amakuru ni meza ko nta kibazo. Nta bwiza bw'amakuru ndimo kureba mwana. Kubera iki? Amakuru si yaba meza gute, nsigaye mburara nkanabwirirwa bro. Naragendaga nkajya kwa muzehe Rodrigo akanyihera ibiti. Akakwihera ibiti. Ariko ubu ngubu sinyijyayo ngo abibe. Muzehe Rodrigo nawe yarahindutse. Mbese niba warajyagayo buri munsi ntacyo uri kumumarira, ibyo bijyo utekereza ko aba yabiboneye ubusa? Sha nyine ntabwo ari ukuvuga ngo ntacyo namumariraga, kuko hari igihe namutemeraga nk'igitumba. Mbese n'ababyeyi ufite ngo urugo ujye unabakorera bagire bigire nyine. Nta ababyeyi b'iki baguha ibiryo baguha. Ese niba ubyuka uryamye ikiruhuko nyine. Ujya uryamye uri mu gitotsi urimo uvimvira. Oya ntabwo barisa, ubundi iyo ndimo kwirebera utuvideo kuri TikTok biba bihagije, ntabwo ari ngombwa ngo mbirebe. TikTok? Ya. Ahubwo rero none se TikTok ko izakugira imbwa? Baye imbwa ndakurahiye. Wowe. Do. Ya indi imaze gutya igenda. Nari mbizi ko nta yindi nama wangira, nari nje nko kanyina ngo ndebe ko. Oya reka nkugire inama wowe mu gitondo. Gato yo kwinura umucanga mu mazi hajya mu kajeri. Njyewe umucanga mu mazi. Umucanga mu mazi none mbaye iki? Bayi. Bayi. Ibyo ubaye ni njye ubizi. Ngaho genda. Guma wasama aho ngaho uryama igitotsi. Wajyaga gutya ukajya kwikinira ibipesi. Uri kunseka. None dore. None uri mu matotoro. Ndi mu matotoro. Zorwa kujya akajya inyabu. Amagi se nubwo nzoroye se ndariye. Bite mwa. Amakuru urayabona gutya mwese uri kuyabona. Abase muri mu bantu babanje bazafata imbabura. Imbabura se hano hari umugabo uhabonye. Ujya kubibaza ba papa. Ndafata imbabura ngira urugo njyewe. Hari ibyo nashakaga kuba. Wa mukobwa nateretaga Adeline. Adelina! Ko cyabyibushye niko anda nyihoberera biva muri ibi. Aka kanya uratwibagiwe. Kijya gikobwa wateretaga mwa? Ariko abantu bajya i Kigali batuye. Adeline yagiye mu mujyi none yazanye n'amabuno. Kave ndebe ku mwoyo. Adeline uri kuvuga n'uwo. Adeline twese nguyu. None se uyu mukobwa ntabwo ntabwo kwa Rudigo. Adeline wo kwa Rudigo umusaza bita Rudigo. Rudigo se wowe shu wikora. Wubaka kandi i Kigali urahinda. Naba hari. Ngo shu. Ako muri abasazi muri abarwayi. Mbese shu. Shu waretse kumva bano bantu. Kandi nawe byo byanca. Kurumushi. Cyacoco. Tatihakanye sha. Cyakabwe nataguye. Uraho Rodrigo, umeze ute? Ameze sha, ameze neza. Kubona numewe. Wumiwe ute se ubwo wowe kandi? Wa mwana we. Ibyo naboneye kuri iyi si agashambana nashaje. Urashaje ibyo biragaragara. Ibyo naboneye kuri iyi si. Nakumira. Gute si ibyo kuri iyi si natwe nuko dore izuba ryaravuye. Mbere nibwo twavugaga ngo mu Mutara bavisha izuba, none natwe tugeze muri Mutara gatatu muze humura. Ubundi ibyo biroroheje sha, biroroheje. Ibyanjye ahantu bikomereye. Hehe se. Umva nakubwiye. Mfite umukobwa. Muzi se? Ntabwo muzi. Adeline hari utamuzi. Ye, ki encore. Uriya mukobwa rero. Sha. Niba nawe ari kumeze. Ameze ate? Simbona ameze nk'abandi bose ze. Sha, agahinda do kangeza. Kubera iki nyine ibyo nibyo. Umukobwa wanjye urabeze kure namurihiye arashobora akiga akajya abona. Yewe na za kaminuza yarize. Ya mazina yanyitaga asigaye yitwa. Umukobwa we nawe sheri wawe si uyu nguyu. Aka gasore ni ingegera, urabona ukuntu bari kukabindikiranyara. Ubonye ukuntu akavuye ngo cishwa. Wagira ngo ni ya nkoko irariye ari mwanjye igiye gutera. Ariko ntacyo. Uriya ni umukobwa uri kubwira umusore ngo shungo. Aragakuruye. Ubonye ukuntu akajyanye. Wagira ngo ntabwo kajya kuba ngo kari kuza katubaza ngo amababa. Aherutse umutereta yakunaniye. Agakobwa ariko karanijyaga nubwo kagiye i Kigali. Oya cyaranta we nayo matotoro yawe. Wasanga yaragusanze wisize amatotoro. Wowe nzi ko nawe ari byo wahereyemo. Kariya gasore ntako mbonye kameze ukuntu ni agasitari. Yakubwiye ibyo bikoti ubu harimo n'ibijya n'ibibaragara. Urakivuza. Gana ishuri, gana ishuri, gana ishuri, gana ishuri. Urakivuze kita kinduma. Genda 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 iruka. Ngaho reka ngusezere. Wenda tuzahura umwaka. Turi kumwe sawa. Naribe sawa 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 sawa. I don't want peace. Ureba kujya hano umukobwa ngoroye inkoko. Kubwe n'umuruho. Kumva sho. Se ni Adelina wabikoze? None se nakubwira niki? Adelina murahuye akubwira ko utari se? Do. Nikeka. Nakajya data yagiye. Aranyihakanye. Adelina. We ntago ndi data ntago ndi se. Icyo gisaza kibikote kibakambagara gakimaze gica ngo kirajya hehe. Urumva sha? Muzehe. Ndimo kumva nimba ibyo bintu ari Adelina wabikoze koko. Si yaba yarangiye. Genda ariko ntabwo. Mwana wa. Mwana wa. Kane. Hariya hirya ku santere kwa Kirumba hariya hirya ngiye guhaha ariko shaho twumvikane wambwiye guhaha ibirayi n'ibiki murananiye ntabwo tukunaniye papa niko bigenda niko mwana wa hewe data we ubwo se mushiki wawe mushiki wanjye genda uhahe ibirayi nirire papa umva nkubwire nawe nuba nkawe sha nta kibanza nzaguha nakambure data mushiki wawe yaranyihakanye burundu ahubwo genda ujya gushaka urebe ko uramubona ngo bari kuzerera ngo mabye amabarura cyihute genda mwa nuko uko turayi dore uko cyabaye.